umwanditsi wa Zaburi yaravuze ngo mbe si imfatiro zisenyutse mukiranutsi yagira ati kubura umubyeyi aba ari inkingi ikomeye cyane umuntu abura ikindi kintu yikomezaho umuntu abura ikindi kintu afata umuntu abura icyo akurikizaho umuntu abura icyerekezo cyane gupfusha uwawe ugikomeye ukiri mu myaka myiza y'uburyohe bw'ubuzima kandi utanamurwaje igihe kirekire nk'uko umuvandimwe yaravuze ariko nta nasanze mu isi nta kindi kintu gifite umusimamo wakwikomezaho bigahama kandi bigatinda uretse Imana uretse Kristo reka rero tubere inkomezi ni nawe utuma umuntu abasha kuvuga mu bihe nk'ibi ngibi ubundi mu by'ukuri nta kintu wavuga bite bintera ubwoba na magana Data twahe imitima yacu twaje guherekeza mama Jojo yabereye abana be umubyeyi n'inkingi ikomeye mu rugo yabereye umugabo w'umugore mwizihiye uyu munsi ntakiri kumwe natwe mu mubiri turi hano kugira ngo tumuherekeze ariko ni n'umwanya wo kwitekerezaho twebwe n'umwanya wo kwibuka ku munsi umwe natwe tuzaba muri uyu mubiri twahe imitima yacu kugira ngo twigishe inzira zawe tugwaye imitima yacu kugira ngo dukize kurangara kw'ibibihe bya none tugwaye imitima yacu kugira ngo yigarurire Imana imuhe imbaraga Imana ihe imbaraga abavandimwe mwese mwamenye mama Jojo mwamubereye inshuti Imana yaramudutije agiye mu myaka myiza yo kubaho yo kuryoherwa n'ubuzima umwanditsi wa Zaburi yaravuze ngo mbe si imfatiro zisenyutse mukiranutsi yagira ati kubura umubyeyi aba ari inkingi ikomeye cyane umuntu abura ikindi kintu yikomezaho umuntu abura ikindi kintu afata umuntu abura icyo akurikizaho umuntu abura icyerekezo cyane gupfusha uwawe ugikomeye ukiri mu myaka myiza y'uburyohe bw'ubuzima kandi utanamurwaje igihe kirekire nk'uko umuvandimwe yaravuze ariko nta nasanze mu isi nta kindi kintu gifite umusimamo wakwikomezaho bigahama kandi bigatinda uretse Imana uretse Kristo reka rero tubere inkomezi ni nawe utuma umuntu abasha kuvuga mu bihe nk'ibi ngibi ubundi mu by'ukuri nta kintu wavuga rero Imana ibahumurize Imana ikomeze imitima yanyu Imana ibibutse ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi iyo turimo duhimbaza ubuzima bw'uwacu Imana yadutije ntabwo tuba tugiye kumusengera oya tuba tuje gufata mu mugongo abe tuba tuje gushyigikirana mu magambo y'Imana twebwe ahubwo tuba tuje kwibuka ko natwe umunsi umwe tuzava muri uyu mubiri hizera uri muzima hizera uhumeka nubwo twavuga amagambo menshi tukavuga ngo umuntu naruhukire mu mahoro ariko uruhuka aba yamaze kuruhuka umubiri dukwiye guherekezanya icyubahiro kandi Imana ibaho umugisha ko mwabikoze byiza ku bukwe bwa nyuma bw'umubyeyi kuko Imana iba yaramudutije tukabana mu mubiri tukamenya isura ye akabyara akaba umuvandimwe tukamubona tukabana muri uyu mubiri ni byiza ko tuherekezana bwo mu cyubahiro ariko umwuka wasubiye aho ugomba gusubira reka rero tuganire ku magambo y'Imana ku mwami Imana ari bunshoboze kandi nizere ko wowe nanjye hari icyo byatumarira kugira ngo dushobore kwitegura kuko umunsi umwe natwe tuzava muri uyu mubiri umubwiriza yaranditse avuga amagambo akomeye umubwiriza bivugwa ko byinshi byanditse muri byo byavuzwe n'umwami Salomo Imana yarahaye ubwenge ariko wenda mu mpera z'ubuzima bikavangamo n'ubupfapfa kuko umuntu wese ashobora kugira intege nkeya yaranditse rero avuga mu gitabo cy'umubwiriza igice cya karindwi umurongo wa kane
aravuga ngo umutima w'umunyabwenge uri mu nzu y'imiborogo ariko umutima w'abapfapfa uri mu nzu y'ibyishimo umutima w'abanyabwenge uri mu nzu y'imiborogo ariko umutima w'abapfapfa uri mu nzu y'ibyishimo ibi bintu umuntu abyumvise ahushura cyangwa yihuta yagira ngo birimo kuvuguruzanya yagira ngo ntibirimo ubwenge ariko koko umutima w'umunyabwenge uri mu nzu y'imiborogo kuko nasanze mu nzu irimo amarira cyangwa mu minsi y'ikiriyo mu by'ukuri niko twiga mu minsi y'ibirori mu minsi y'iminezero turushaho kwifuza ibindi bikurikiraho iyo usanze umuntu yakoze ibirori hari ibyo yagezeho urabyifuza ukavuga uti icyama nanjye nkabigeraho kandi mu minsi y'ibirori akenshi ntabwo dutekereza ibya nyuma y'ubu buzima ahubwo dutekereza ibya none umuntu yanezerewe ko yakoze ubukwe ko avuga uti nanjye Imana izabunkorere umuntu yanezerewe kuko yagize inzu ko avuga uti Imana nanjye uzanyubakire iyiruta dore ko dukunda no kurusha abandi niko tumeze ariko uyu mwanditsi umubwiriza aravuga ngo umutima w'umunyabwenge uri mu nzu y'imiborogo kubera iki mu nzu y'imiborogo nta muntu wifuza kurira nta muntu wifuza kwakira ibyago nk'ibyo undi yakiriye ariko itubere ku mutima w'ubwenge iyo tugize umugisha Imana ikadukoraho itubere iminsi yo kwiga yo gutekereza ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi kugira ngo tuhategure mu nzu rero y'imiborogo umuntu ufite umutima w'ubwenge aribwira akavuga ko nanjye umunsi umwe nzava muri uyu mubiri nanjye umunsi umwe nzataha si ibyo kwifuzwa ariko bizatubaho kuko twabonye abagenda tubona urungano tubona batoya tubona abo turusha imyaka tubona bageze ku bintu byinshi muri iyi si kandi byo gushimwa ariko umunsi umwe ukabona umuntu wawe wa bugufi aragiye abafite imyaka y'ubukure twese ndahamya ko ntabwo byashoboka ko wagira imyaka y'ubukure utarabura umuntu ukwegereye kandi umuntu wumva agatagenda rero uyu mwanditsi w'umubwiriza reka ibi natwe tubyigireho umutima w'umunyabwenge uri mu nzu y'imiborogo mu yandi magambo mu nzu y'amarira mu nzu y'ikiriyo turahigira ariko umutima w'abapfapfa uri mu nzu y'ibyishimo kuko akenshi turushaho kuvuyarara niba ariko nabyita iyo turi mu birori ndetse bikadutera kwibagirwa ku munsi umwe tuzava muri uyu mubiri bitewe n'aho tugejeje mu kwizera ijambo ry'imana cyangwa bibiliya umuntu abivugaho mu buryo butandukanye ariko hari icyanditswe mwuka wera ashimye ko kijya muri bibiliya ni nk'umugani uri mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka igice cya 16 ni harehare ndasomaho hato hatoya ariko nifuza ko haduha kumenya icyo wamaze kuva muri uyu mubiri yifuriza abawusigayemo cyangwa twebwe dufite amahirwe yo kuba tugihumeka kugira ngo tukizirikane kuko we aba yarageze aho twebwe tutaragira dusoma muri bibiliya dusoma ni mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka igice cya 16 reka nsome kuva ku murongo wa 24 ndagenda simbukaho muri bibiliya yera haravuga ngo arataka ubundi ni inkuru y'umugabo wahoze ari umutunzi yari ari kumwe n'umukene cyangwa se ivuga ku mukene umukene bavuze izina rye umutunzi ntibavuze izina rye ariko icyo nshaka kuvugaho cyane si uko umwe yari umutunzi cyangwa ngo ndakene kuko byombi nta na kimwe kijyana umuntu mu ijuru mbabarira wohereze Lazaro akoze isonga y'urutoki rwe mu tuzi atunyangirize ku rurimi kuko mbabazwa n'uyu muriro yaje kumusobanura ko harimo umworera munini utuma aho bari naho abo yasabaga sogokuruza Abrahamu ari ko harimo umworera munini ubatandukanya ku buryo batabasha guhura hanyuma ku murongo wa 27 ngo nawe atinda kwinginze sogokuru ngo nibura umwohereze kwa data kuko mfite bafite Mose n'abahanuzi babumvije nawe ati oya sogokuru Abrahamu ahubwo nihagira uzuka akabasanga bazihana aramubwira ati nibatumvira Mose n'abahanuzi ntibakwemera naho umuntu yazuka umuntu aba yibaza ati ibintu naruhiye abana bazabyitwaramo neza se bizakomeza kubafasha se ntibazabirwaniramo cyane cyane ko tunabibona mu isi ariko biratangaje uburyo umuntu wari wakoresheje amaboko ye akanahirwa agatunga ariko mu bintu nyuma y'ubu buzima yaragezeyo mu bimuhangayikishe nubwo ari umugani ntabwo harimo uko yabagabana ibintu nta nubwo arimo kuvuga ngo uri mukore cyane rero noneho muzarenzaho nageze ahubwo arimo afite nk'igishyika cyangwa impungenge zo kwibaza ngo bazajya hehe nabo nibava mu mubiri ko njyewe nawuvuyemo nkaba narabonye ibyo hirya y'ubu buzima arasaba atanga icyifuzo kitashobokaga ariko cyari gifite igisubizo aramubwira ngo yaba byashobokaga kuko nasize abavandimwe batanu yaba byashobokaga ukohereza Lazaro agasubirayo akagenda akababurira kugira ngo kuko uyu mugabo ntiyaragize amahirwe yo kurako ubugingo buhoraho kugira ngo batazaza ahantu ho kubabara nkanjye iki rero nifuza ko wakigumana cyane cyane wabuze turabivuga muri rusange ntabwo tubwiriye umuryango gusa ariko turibwira twebwe abahumeka uwacu wavuye muri uyu mubiri niba aragize umugisha wo kubona ubugingo buhoraho icyo yaba yifuza mu mutima we ni uko nawe wazahabwa ubugingo buhoraho yaragize ibyago byo kubura ubugingo buhoraho
nuko yaba yifuza ko ahantu hababaje yaba yaragiye ubutazajyayo sibyo nshuti z'Imana nicyo cyifuzo nyamukuru twebwe turiho twubake dukore tugira ingendo ibyo byose tubikore ko biradukwiriye ariko kuba dufite umugisha wo kumva inkuru nkwizi z'umuntu wamaze kuva mu mubiri biratwereka icy'ingenzi icyaricyo dukore ariko twibuka ko umunsi umwe tuzava muri uyu mubiri hanyuma Abrahamu yamuhaye igisubizo nacyo gitangaje kuko uyu muntu wapfuye yaravuga ati aha arawaramutse hagize umuntu uzuka wenda noneho bakwemera ariko reka mbabwire umuntu azutse twakizwa n'amaguru nabyo nditwe ntabwo byadutera kwemera ahubwo byadutera ubwoba hanyuma rero amuha igisubizo aramubwira ngo bafite Mose n'abahanuzi nibahumvire mu yandi magambo uyu munsi ntabwo hari Mose n'abahanuzi ariko hari ijwi ry'abakozi b'Imana batandukanye turi kumwe n'abakozi b'Imana abavuga ubutumwa n'abapasiteri hano hantu ibyo byose ni ijwi Imana ikoresha kugira ngo rikuburire iyi ndirimbo z'Imana zirimo zisohoka zitubwira ko nyuma y'ubuzima hari ubundi ni ijwi rikubwira ngo umunsi umwe tuzapfa umunsi umwe tuzava muri uyu mubiri ariko se turimo turitegura duti turimo turitegura duti ntabwo twemezwa n'uko umuntu yazuka cyangwa n'ibitangaza nabyo ni Imana ishimwe birakatubaho ariko hari ijwi rikubwira buri munsi iyo buryo iyo duherekeje uwacu wa bugufi nacyo kiba ari ikimenyetso kikubwira ngo nawe ejo uzagenda nanjye ejo nzagenda kandi twabonye ko bidatekereza imyaka uyu mubyeyi yari akiri mutoya cyari igihe cyiza cy'uburyohe abadamu banyumva b'iki kigero ni igihe cyiza cy'ubuzima ariko yatuvuyemo kandi atabanje kureba afite umubiri mwiza asa neza kuko tubireba ariko iryo naryo nijwi rikubwira ngo mwana wanjye nawe umunsi umwe uzava muri mubi kandi atari ukugira ngo tubeho duhamutse kuko nabyo hari igihe umuntu abifata mu ruhande rutari rwo akabana ubwoba bwo kuba oya mu gihe turiho biradukwiriye ko tubaho ariko biradukwiriye ko tubaho twiteguye nicyo nifuza gutindaho nicyo cyo kwitegura kugira ngo tubeho twiteguye nta kindi kidukwiriye twebwe abazima mu gihe duherekeza mu gihe turi mu nzu irimo imiborogo mu gihe turi mu nzu utabona icyo ubwira aba bana uyu mubyeyi yasize cyangwa ubwira umugabo bakundanye imyaka ariko bitubere igihe cyo kwitegura twese umunsi umwe tuzava muri uyu mubiri kandi twitegure tudahamutse twitegure tudafite ubwoba ahubwo twitegure dukoresha iminsi Imana idutije kubaho mu mwiteguro rero hari ibintu by'ingenzi ukeneye kumenya aricyo nagize icya mbere mu mwiteguro igihamya cya mbere ukeneye kumenya ni ukumenya koko ni warahindutse kuba umwana w'Imana nicyo kintu cya mbere dukwiye kumenya Pawulo yari cya Baroma aravuga mu gice cyabo cya 10 mu gice cya 8 mu 16 kugeza ku 18 aravuga ngo umwuka w'Imana ubwe ahamanya n'umwuka wacu ntabwo ari idini sengera muri hamanya na urutansi cyangwa ari hamanya nawe umwuka w'Imana ubwe ahamanya n'umwuka wawe kuri umwana w'Imana iyo bidahari biba bidahari niyo bihari biba bihari Imana idushoboze ngo umwuka w'Imana ubwe ahamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana kandi ubwo turi abana bayo turi n'abaragwa ndetse turi abaragwa b'Imana turi n'abaraganwa Kristo niba tubarana nawe ngo duhanwe ubwiza nawe aba bantu bafite iki gihamya mu mitima ko ari abana b'Imana nibo bafite ihumure ryo kuzaruka imibabaro yo mu isi umurongo ukurikira wa 18 uvuga ngo mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugeranywa n'ubwiza tuzahishurirwa nuko umuntu adafite iki gihamya mu mutima we nubwo twamubwira ngo ruhuka ariko tuba tumubeshye ntabwo bazaruhuka kuko hakurya aha hirya y'ubu buzima hariyo umubabaro urenze uyu wo kurwara no gupfusha kuko uzaba ari umubabaro utarangira uzaba ari umubabaro w'iteka kandi ijwi ry'ubuhanuzi riracyakubwira kugira ngo ubucike icyazanye Yesu ni ukugira ngo hatagira umuntu n'umwe warimbuka ni umunyarukundo rutangaje ntabwo yaje gutangiza idini yaje kuba ikiraro hagati yacu n'Imana adusigira ubusabane hagati na Data kugira ngo ubyumva wese agihumeka abyemere yinjire muri urwo rukundo rwe Imana itugirire ubuntu igihamya cya mbere mu mwiteguro kuko umunsi umwe tuzava muri uyu mubiri ni ukumenya ngo se nahindutse kuba umwana w'Imana noneho tukibaza ngo se umuntu aba umwana w'Imana gute ntabwo ari ibintu by'ibiteori duhimba nibyo dusoma mu ijambo ry'Imana nanone ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya mbere umurongo wa 10 kugeza kuri 13 haravuga ngo yari mu isi ibyo ni Kristo yari mu isi ndetse niwe wayiremye nyamara bisi ntibamumenye yaje mu bye ariko abe ntibamwemera icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo ahubwo babyawe n'Imana icyakora abamwemeye bose yaje mu isi ariko be ntibamwemera bamwise umwana w'umubaji babivuga mu buryo butandukanye natwe tumwemera ntabwo twari duhari ariko cya gihamya cy'umwuka w'Imana cyahamanyije n'imyuka yacu gihamanya n'umuntu wacu amwe mbere ko Yesu ari umwana w'Imana kandi ko yitanze kubw'ibyaha byacu kumwemera rero n'ubwira ko umwana w'Imana byoroshye muri ubwo buryo
ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana ngo abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo ahubwo babyawe n'Imana niyo mpamvu mu mirage naho abana banjye ntabwo nabahamo umurage wo kuba abana b'Imana bagomba gukura bakumva ubutumwa bwiza bakifatira icyemezo bagahinduka abana b'Imana Imana ntabwo igira buzukuru Imana igira abantu icyamuye munsi ugafata iki cyemezo cyiza ukavuga uti nayoboye ubuzima bwanjye igihe kirekire niyoboye uko nshaka ariko mwami nifuza kuba umwana wawe abagize umugisha wo guhinduka abana b'Imana dufite ubuhamya bwa mbere yo kuba bo n'ubuhamya bwo mu minsi twagize umugisha wo kuba abana b'Imana ntabwo ari igipindi cy'amadini n'ubuzima bufatika Yesu ni muzima ntabwo urupfu rwamuheranye abahindutse abana b'Imana rero nk'uko nabivugaga nibo bazaruhuka by'iteka hadi Yesu yavuganye n'abigishwa be ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohani akababwira ngo nimuhagarika imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyize ibintu bihagarika imitima ku isi ntibigira ingano n'ibihumbi n'ibihumbagiza ahubwo uhura n'ikintu gikomeye ukagira ngo nta kintu gikomeye gisigaye inyuma y'icyo ngicyo kwavuga uti ngira ngo ibintu bikomeye kandi bibabaza narabirangije ariko ikintu gitangaje nuko isi itagira imbabazi nyuma y'ibintu bikomeye umuntu arongera agahura n'ibindi bintu bikomeye ariko dufite amahoro muri Kristo nimuhagarika imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere mu rugo rwa data harimo amazu menshi arongera atubwira ngo iyaba adahari mba mbabwiye ntabwo Yesu ari umunyagipindi iyo amazu aza kuba adahari iyo urugo rwa data ruba rudahari aba yarabitubwiye ntabwo Yesu yabaye nk'uko umuyobozi w'idini ashobora guhimba ibintu bitari byo kugira ngo areshye abantu benshi kuko niba hari umugabo wigishije ubutumwa kandi bukomeye busa nk'ubukakaye ni Yesu tekeza ko yabwiraga abantu akavuga ngo umuntu utabashobora kwikorera umusaraba we ngo amurikire uwo ntakwiriye kuba mu bigishwa banjye akongera akavuga ngo umuntu ukundanye na cyangwa se cyangwa bavarimwe kubandutisha ngo ntakwiriye kuba mu bigishwa banjye murumva ko nta mu mvugo y'ubu twavuga ngo ntabwo yashyiragamo imiyaga ariko kwari ukuri Imana itugirire ubuntu hariho ikiruhuko hariho ubuturo bwiza tuzajya kubamo nyuma y'ubu buzima kubikirije kubakiriye Kristo akaba umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe aba ni bo Yohana yabonye mu gitabo cy'ibyahishuwe ahandi ahakunda cyane mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya karindwi reka nsome ahantu harehare uzakomeze kuhibuka kuva ku murongo wa cyenda kugeza ku murongo wa cumi na karindwi ngo hanyuma y'ibyo mbona abantu benshi umuntu atabasha kubara bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose bahagaze imbere ya yantebe n'imbere y'umwana w'intama bambaye ibishura byera kandi bafite amashami y'imikindo mu ntoki zabo iki cyanditswe kiraduhumuriza ko nta mwihariko w'idini nta mwihariko w'ubwoko runaka uzajya mu ijuru n'abantu bo mu ndimi zose no mu mahanga yose umugeni wa Kristo ari abantu bose biteguye umuyobozi w'idini nakubwira ati wacu ni honyine bajya mu ijuru uzamenye ko yatangiye kuyoba Imana itugirira ubuntu ngo bavuge ijwi rirenga bati agakiza n'ak'Imana yacu yicaye ku ntebe na ku mwana w'intama nuko abamarayika bose bari bahagaze bagose ya ntebe n'ababakuru na bya bizima bine bikubita hasi bubamye imbere y'intebe baramya Imana bati amen amahirwe n'icyubahiro n'ubwenge n'ishimwe no guhimbazwa n'ubutware n'imbaraga bibi by'Imana yacu iteka ryose amen umwe muri babakuru arambaza ati aba bambaye ibishura byera ni bande kandi bavuye he ndamusubiza nti mwami wanjye ni wowe ubizi arambwira ati aba ni abavuye mu rujya mubabaro mwinshi kuko ku isi yahumuwara kandi bameshe ibishura byabo babyejesha amaraso y'umwana w'intama ni ibintu bibiri bavuye mu mubabaro ariko kuva mu mubabaro ntibihagije ahubwo hari ikintu cyakoretse mu buzima bwabo bameshe ibishura byabo babyejesha amaraso y'umwana w'intama nicyo gituma baba imbere y'intebe y'imana bakayikorera mu rusengero rwayo ku manywa na nijoro kandi yicaye ku ntebe izababambaho ihema ryayo ntibazicwa n'inzara ukundi ntibazicwa n'inyota kandi izuba ntirizabica cyangwa icyokere cyose kuko umwana w'intama uri hagati y'intebe y'ubwami azabaragira akabuhira amasoko y'amazi y'ubugingo kandi Imana izahanagura amarira yose ku maso yabo ndakwifuriza kuzaba mu bantu bazahanagurwa amarira ku maso bazakomoka mu ndimi zose mu moko yose ariko bakoze ikintu kimwe bameshe ibishura byabo mu maraso y'umwana w'intama iyo tuvuga ibishura wenda batamenyereye mvugo ya kirokore bashobora kwibaza ibyo ari byo ariko bakiranuwe n'icyo Yesu yakoze ku musaraba amaraso Yesu yamenye ku musaraba yaduhinduye abakiranutse si imirimo si ugutungana hari n'igihe ushobora kuvuga uti buriya ko yitwa umurokore nkaba mbona murushaho kuba neza ariko hari icyo akurusha yizeye Kristo none arimo arakura arushaho gusa nawe icyo Yesu yakoze ku musaraba amaraso yamenye yatuma ibishura byacu byezwa n'ayo maraso hanyuma tukabaho tuyikorera kwikorera si ukumuvuga butumwa na pasiteri ahubwo ni ubuzima bwiyemeza ngo naguzwe amaraso singira uwanjye ngo ningenge ahubwo mbayeho ku bwe
wabaho kugucuruza, wabaho kugurera abana, wabaho kubwe uhinga, wabaho kugura umukire wa cyane, wabaho kubwe umuntu uhinganiye, wabaho kugukenye, wabaho kubwe kuko aba bantu ngo bayikorera mu rusengero rwawe ku manywa n'ijoro. No kuvuga ngo ubuzima bwabo bwahindutse ubuturo bw'Imana. Ndakwifuriza kuba muri aba bantu. Byaba uyu munsi duherekeza Mama Jojo. Turira cyane abamwegereye cyane bugufi barira bababaye. Waje kwifatanya se nk'inshuti no kumufata mu mugongo. Ariko wakwigije muri iri tsinda rizahanagurwa amarira mu buryo bwa burundu. Imana igushoboze. Hanyuma ngugira nkibaza ikindi abahindutse abana b'Imana noneho babaho bati. Babaho biteguye. Ibi ni ibirori bya nyuma by'uyu mubyeyi ndetse bamwe babyita ubukwe bwe bwa nyuma, ariko hari ubundi bukwe watumiwemo. Ubukwe bw'umwana w'intama niko tubwita. Ubutumire umuntu ashobora kubwemera cyangwa akabwanga, ariko waratumiwe. N'uyu munsi uracyatumirwa. Tuvuga aya magambo n'ubundi buracyari ubutumire urimo uhabwa. Ni wowe wahitamo kubukoresha icyo ushaka. Nanone mu gitabo cy'ibyahishuwe mu gice cyabo cya 19 kuva ku murongo wa 6 harava ngo numva ijwi risa n'iry'abantu benshi, n'irisa n'iry'amazi menshi asuma, n'irisa n'iryo guhinda kw'inkuba ukomeye kwinshi. Rivuga riti haleluya, kuko umwami Imana yacu ishobora byose iri ku ngoma. Tunezerwe twishime tuyihimbaze, kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yiteguye. Kandi ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza urabagirana utanduye. Umwenda w'igitare mwiza ni wo mirimo yo gukiranuka yabera. Arambwira ati hahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama. Kandi ati aya magambo y'ukuri, kandi ati ayo ni amagambo y'ukuri kw'Imana. Turi mu bukwe bwa nyuma bwa Mama Jojo, ariko hari ubundi bukwe tubikiwe, ubukwe bw'umwana w'intama. Mwibuke ko ubu ni ubutumwa Yohana intumwa yahawe yerekwa cyangwa abwirwa, hanyuma abwirwa aya magambo ngo hahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama. Kandi atari ni amagambo y'ukuri kw'Imana. Barahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama. Ariko nk'uko mu bukwe busanzwe abatumiye bose atariko bitabira, n'ubukwe bw'umwana w'intama bwatumiwemo bose, ariko umuntu ashobora guhitamo kutabwitabira. N'ubwo uyu munsi twaje gushyigikira cyangwa gufata mu mugongo uyu muryango, hari abantu bakunda uyu muryango ariko uyu munsi badahari cyangwa bafite izindi mpamvu cyangwa se bari mu ngendo hirya no hino. Ubukwe bw'umwana w'intama kubwitabira cyangwa kwemera ubutumire ni muri none ugihumeka. Ntabwo ari amasengesho tuzagusabira cyangwa muzansabira cyangwa amagambo meza mwamvugaho namaze gupfa tortance yaratwigishije. Ntacyo byaba bikimaze. Ibyo bimaze ni ukwemera ubutumire uyu munsi, hanyuma ukabaho witeguye. Nari ndimo kwibaza ngo abahindutse abana b'Imana babaho bate, bakiriye ubutumire, hanyuma nyuma kwakira ubutumire abayeho biteguye. Ntibahamutse, ntibafite ubwoba bw'iby'isi, nta nubwo ari ukubana n'Imana kubwo guhunga irimbukiro, aho babanye n'Imana muri relasiyo y'urukundo, ariko bibatera kubaho biteguye. Biratangaje rero uburyo umuntu umwe ashobora kwitegura ubukwe, undi agasa nk'aho yiteguye ariko kandi akaba yanabirangariramo. Hari umugani nanone tubona mu ijambo ry'Imana, n'ikigereranyo cy'ubwami bw'Imana uko bumeze. Abenshi barawuzi, n'uwo bakobwa bamwe b'abanyabwenge n'abandi bibiliya yise abapfu cyangwa abapfapfu. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo 25, reka nanone some ku murongo wa mbere. Haravuga ngo icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzageranwa n'abakobwa 10 bajyanye amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe. Mu yandi magambo, abakobwa bose basaga nk'abatashye ubukwe, basaga nk'abiteguye kuko bari bambaye neza, basa bose nk'abagiye mu birori. Ngo ariko muri abo 10 abatanu komera, abatanu barabapfu, abandi batanu barabanyabwenge. Abapfu bajyanye amatabaza yabo ntibajyana amavuta, ariko abanyabwenge bo bajyana amavuta mu mperezo zabo hamwe n'amatabaza yabo. Umukwe atinze bose barahunikira barasinzira. Bose bari bagiye mu bukwe, bose bari bagerageje kwitegura, ariko imyiteguro yabo ntiyanganaga. Bamwe biteguranye kurangara, abandi bitegura bafite mu mitima yabo biyemeje ngo hari igihe umukwe yatinda. Ibintu byo kuvuga kugaruka kwa Yesu rimwe na rimwe bisa nk'inkuru z'abantu batizi cyangwa badafite ubwenge. Kuko ukurikije igihe isi maze twayisanze dutya,
ndetse hari nabandi bavuga ati ntago yari mwe yama teoria niba ritaruine isi yavuye mu bintu iva mu bintu natwe twavuye mu nguge turagenda mbese kugaruka kwa Yesu bisa nk'inkuru zitari mu bwenge nkuru z'abaswa cyangwa z'abantu batize ariko reka nkwibutse ko mbere yuko avuka abantu zibarabize hashira imyaka menyinshi bukeye aravuka umwari utabonanye n'umugabo arasama uko abantu zibabivuze bakavuga none nawe akabyivugira ko azagaruka gutwara itorero bizabaho cyakubera byiza nuko wabyize ryihumeka umuntu umwe yaravuze mbese umuntu umuntu abyize yagira agasanga bidahari yaba yarahombye iki ntacyo yaba yarahombye waba warabayeho neza waba warabariye abantu amahoro waba warabayeho neza waba ufite amahoro mu mutima waba udafite impagarara z'ubuzima waba utikanga ikibi ariko ariyo aradutegereje ibyo turabizi rero kumwizera ni none hanyuma rero aba bakobwa b'abanyabwenge bariteguye ariko bibwira ko bishobora nko gutinda nk'uko bitinze uyu munsi nk'uko bisa nk'inkuru zishaje ndetse n'umuvuga butumwa ubyigishaho cyane wumva afite ukuntu yataye umurongo ukundi ataza amahame y'iterambere n'ibindi ariko izi nkuru ni iz'ukuri kandi dukwiye kuzibwirwa kenshi gashoboka kuko ibiturangaza ni byinshi ngo umuko atinze bose barahunikira barasinzira ngo ariko ninjoro mu gicuku haba urusaku ngo umuko araje nimusohoke mumusanganire maze b'abakobwa bose barahaguruka bose nk'uko bakiriye ubutumire bose barahaguruka boneza amatabaza yabo abapfu biratanga bibiliya ni nziza ivuga ibintu nk'uko biri n'ibyo dutinya kuvugira bivuga yabisa abapfu bashobora kuba barabapfu bambaye amakanzu meza nk'uko tuyambaye ariko biriya bisa abapfu bashobora kuba barabapfu bafite amadiploma ariko barabapfu bashobora kuba barabapfu bafite amayetaje ariko barabapfu ngewe sinatinyuka kubikubwira warikoreye imirimo inagaragara nawe ntiwatinyuka kubimbwira ariko bibiliya ibyita mu mazina yabyo ngo abapfu babwira abanyabwenge bati nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu azima ariko abanyabwenge barahakanira bati oya ntiyadukwira twese ahubwo nimujye mu bahanjuzi cyangwa mu bacuruzi muyigurire bagiye kugura umuko araza abari biteguye ndifuza ko watinda n'ijambo mu mutima wawe abari biteguye binjirana nawe mu bukwe urugero rurakingwa hanyuma abo bakobwa bandi nabo baraza barahamagara bati nyakubahwa dukingurire nawe arasubiza ati ndababwira ukuri yuko ntabazi nuko mbe maso kuko mutazi umunsi cyangwa igihe mu minsi yo guherekeza uyu mubyeyi muri uyu munsi utazagaruka ndagira ngo nkwibutse akantu ko kwitegura kandi ndakakubwira nanjye nkibwira kuko n'umuntu w'abakobwa nabo bari batashye ubukwe ariko babuze umwitegura uhagije tubeho twiteguye kuko tutazi umunsi n'isaha wa Yesu w'imbabazi nyinshi ukunda abantu bose hari umunsi intebe yari y'imbabazi n'ubuntu izahinduka intebe y'urubanza biteye ubwoba kubivuga ariko niko kuri tekereza ko bari barabonye ubutumire ariko uwari warabahaye ubutumire akaba arimo kubabwira ngo ntabwo mbazi imana itugirire ubuntu hari iyindi nkuru nanone y'abantu bagombaga kujya mu birori ariko bagira inzitwazo zitandukanye nk'uko rimwe na rimwe tuzigira ese inzitwazo zose wakwemera uyu munsi ukazikura mu nzira ukitabira ubu butumire ubutumire ntibubuze uwigaga gukomeza kwiga ubutumire ntibubuze uwacuruza gukomeza gucuruza ubutumire ntibubuze umusirimu gukomeza gusirimuka ubutumire ntacyo bwica nuko wenda hari igihe tubivuga nabi tukabibasobanurira nabi mukabifata nabi ariko ubutumire ntacyo bwica ahubwo ubutumire bushyira ibintu mu buryo umurimo w'imana nkora mukorera ahantu hari icyaro njya mbona uburyo umuntu wakijijwe ahinduka kandi inzego z'ibanze hari igihe zari zaramunaniwe ariko agahinduka akava mu rwagwa agakaraba agacya akishyura mitiweli agashyira abana mu ishuri kubera ubutumwa bwiza ubutumire rero kubwitabira nta kintu duhomba ahubwo turunguka rero tujya tugira inzitwazo kandi rimwe na rimwe zumvikana zisa nk'izumvikana ariko zitari iz'ukuri indi nkuru uri mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka ndenda gusohoza ntimundambirwe kunda gusoma bibiliya murahazi avuga ibintu bitandukanye ahangaha ku murongo wa 15 ngo ni uko umwe muri abo bicaranye basangira abyumvise aramubwira ati hahirwa uzarira mu bwami bw'imana nawe abo bantu bose ariko siko bose bayitabiriye ngo nawe aramubwira ati hariho umuntu watekereje ibyo kurya byinshi ararika benshi igihe cyo kurya gisohoye atuma umugaragu we ndakwinginze mbabarira undi ati naguze amapfizi 10 yo guhinga ngiye kuyagerageza ndakwinginze mbabarira mu yandi magambo nta mwanya mfite wo kwitabira ubwo butumire undi ati narunguye kuri imihanda twavuga amamodoka mashya twavuga ibintu byinshi by'ubucuruzi kandi byumvikana uyu nguyu waguze umurishi nsa n'uzumvikana
uyu nawe yavuze ngo narongoye murashobora kuvuga ati kandi kumwe na fiance kandi tubanye mu buryo butoye Imana rikambanze nkuru buke unda kavuga ati oya hari ibintu mfite byaha abagore biko ko kwitegura bitukwiriye kuko nituza umunsi nisa niba kristataje ariko we nanjye dushobora kuzava mu rugo mubiri izi mpamvu zisa nk'izumvikana umurimo wakumarira wahusigira n'umugaba n'abana gushaka no kujya mu ngendo byose bidufitiye umumaro ariko igihe gito ariko byituma ni byiza biradukwiriye gukora neza tukiriho ariko byituma dutakaza umurage w'iteka iyo uzahura n'ijambo ry'Imana ahantu utari ubyiteze twa tuje guherekeza ku kimu gore arimo dutongera niko akundi uzahura na ryo kuri internet wihitira ariko reka dusenge hanyuma usabye umuryango ukomeza kugira imbaraga no gukomerera mu byo mama wabo abifuriza yavuye muri uyu mubiri bengeranye babanye cyane no guhamya gukuri bwacu twese ko turi hano ntabwo mu ijuru nzajya mbona yuko nabanye pasiteri nzajya mbona yuko nahise umwana w'Imana reka mujye tubasengera tubasabira gukomezwa n'Imana na ufata kandi kukwisengera no kwitekerezaho kandi abafite ubwenge twese turabizi ko hari abantu twagiye dushyingura wabareba ugasanga ntibarabakupfu nubwo ntawe gupfa uhari ariko hari umuntu uba ushaje byibuze ukavuga uti byibuze reka ufata akanya ko kwitekereza maboko ya Kristo arakubumburiye kandi cyane ni umunyarukundo rutangaje kuruta uko turwigisha kuruta uko turuvuga ni umunyembabazi bitangaje kuruta uko abigisha bose babyigisha iyo ugarutse ntagakubaza imyaka yo kujijwa akwakirana imbabazi nyinshi akubwira ngo karibu umwana wanjye nari maze imyaka ngutegereje ngwino tubane ngwino nyobora ubuzima bwawe bw'imyaka usigaje hanyuma nuva muri uyu mubiri tuzabane by'iteka ahataba amarira hataba gupfusha hataba indwara hataba gutandukana n'abo dukunda gira icyo uvugana n'umutima wawe gira icyo ubwira Imana yawe fata akanya ko kwitekerezaho si waba waraciye ubutumire ariko ugasa n'abakobwa bapfapfa gutinda kwe cyangwa ibibazo by'iyi si bikakumara imbaraga ntiwemere ko bikumara imbaraga ibigeragezo bitugeraho nubwo bibiha ariko biri rusange mu bantu ufitiye Imana hari ababinesheje ntibyabatandukanya n'Imana nawe mubabinesha si ni ukurangara kandi ukarangarira mu byiza mu ngendo ugutunga no gusa n'utunganiwe nabyemenye ku munsi umwe ese aba bitagifite umumaro kuko abagenda si ababibuze hari n'ababisiga byari bikiryoshye reka dusenge Data twahe imitima yacu twaje guherekeza mama Jojo yabereye abana be umubyeyi n'igikomeye mu rugo yabereye umugabo w'umugore mwizihiye uyu munsi ntakiri kumwe natwe mu mubiri turi hano kugira ngo tumuherekeze ariko ni n'umwanya wo kwitekerezaho twebwe ni umwanya wo kwibuka ku munsi umwe natwe tuzava muri uyu mubiri twahe imitima yacu kugira ngo twigishe inzira zawe tugwaye imitima yacu kugira ngo dukize kurangara kw'ibibe bya none tugwaye imitima yacu kugira ngo yigarurire reka umuntu uri kumwe natwe umunsi wifuza kukingurira umutima we umwakire ubwo akwizeye akaba yifuza kutongera kwiyobora ukundi umwakire muhuze n'inshuti nzima zizamufata akaboko muri uru rugendo muhuze n'itorero rizima rizamukuza akarushaho gukura arushaho kwitegura dusengeye uyu muryango n'inshuti zawo za bugufi kugira ngo bakomeze ubakomeze nubwo bitashoboka ko iki cyuho cyazibwa ariko ukomeze imitima yabo uzabigishe kuba muri ibi bihe bitoroshye uzakomeze imitima yabo kugira ngo bakomeze kubaho kugira ngo umwami nibarangize urugendo basabe barakoze ibyo basabwaga gukora ikivi cyo kusa nyuma y'uko iyi nkingi ikomeye bavuyemo ubakomeze ubakomeze mwami ubuzima bwabo ntibusenzagurike ubakomeze uwiteka mana nyiringabo ubaberaho twebwe tutagera ubaberaho umubyeyi atakiri ngo habe uzibe iki cyubonye guhora ku ngoma gukora bishoboye nabonye uri Imana ishobora guhanagura amarira ikakiza umutima gahinda ukagera ibwina abadukunda batabasha kugera ngwino ubagerere uyu mwami ubakomereze imitima komeza abana b'abakobwa bakiri batoya komeza uyu mupapa ukiri mutoya ubakomeze uwiteka mana nyiringabo ububake uhagarane nabo kuzageza igihe nabo bazarangiriza urugendo rwabo natwe mwami twese abari aha ngaha
udufata amaboko udukomeze udushoboze kukubaha udushoboze kubaho twiteguye kandi mwana ushyira icyo gihamba mu mitima yacu ko twahindutse abana tutazatahira amadini tubarizwamo tutazahitahira ko twagize amazina amenyekana uduhe kuba abana by'ukuri abana batari ibibyarwa abana basa nawe abana bigana se abana babaho nk'uko abana bo muri ubu bwambi babaho urakoze mwami mwiza uha umugisha umuntu wese waje gushyigikira uyu muryango biragatsindwa n'uwiteka guca mu bihe nk'ibi umuntu akaba yakwipfumbata ubaha umugisha ubaha abahagarana nabo mwami mu gihe bazaba bakeneye abo guhagarana nabo twongeye kuvuga ngo icyubahiro cyose nikikugarukire mu izina rya Yesu dusenze amen Imana ibahe umugisha Yes, indeed.
Yesu agaruze kutujyana iyo mwijuru ati nimuze ati nimuze juru ati nimuze bana banjye Aleluia.
Nu-mi